Murakaza neza muri Deriva Hoteli. Tugufitiye parikingi wa parikamo ikinyabiziga cyawe kikagira umutekano. Urakiranwa urugwiro kuri reception ugahabwa serivisi zose ukeneye. Deriva Hoteli tugufitiye bar and restaurant aho tugutegurira breakfast, lunch ndetse na supper. Harimo nyama choma, chicken fajita ndetse na chaji safria cyahogosha mahanga. DH kandi tugufitiye coffee shop nziza cyane aho tugutegurira ikawa y'iwacu Rwanda. Sibyo kandi tugufitiye ibyumba by'inama, amacumbi meza harimo na mini bar. Tugufitiye aho abana bidagadurira bakagubwa neza cyane. Akarusho kandi Deriva Hoteli tugufitiye piscine nziza aho tukwigisha koga ugashira amavunane. Tugufitiye ubusitani bunini cyane wakoreramo ubukwe bwawe ukisanzura. Agashya kandi mu mpera z'umwaka Deriva Hoteli tubazanira abahanzi b'ibyamamare kuva kuwa gatanu kugeza ku cyumweru bakabataramira kakaha. Banyarwanda, Banyarwanda kazi namwe bakera rugendo, mutugane turabakirana urugwiro. Dukorera Rwamagana ku muhanda Kigali Kayonza ahateganye n'inyubako ndende ya RSSB. Batura Rwanda muri rusange tubifurije umwaka mushya muhire, muzawurye ntuzabarye.